kubera ko ya Justine hari ijambo uvuze rikunda kugaruka iyo havugwa Kagame havugwa FPR kwica byabaye ijambo wagira ngo ni ikintu cyiza kwica FPR yari ibifite muri gahunda yatangaga itanga amasomo yo kwica kuko na FPR yizo wayigiyemo yego yaratangiye intambara ariko birimo kuva 1991 wayivuyemo ari ukumunze kwica kandi si no mu magambo gusa dukurije ibyo wagiye uvuga kwica Agnese ndabona unabivuga ufite nk'akantu kababara ku mutima wawe n'iki kuko abanyarwanda ravuze za antivaleur zigenda ziyubaka mu gihugu imbere ntinyako u Rwanda rwacu ruzagera ruka baranira ruka disparesa ntitugashyiramo imbaraga kwica rero byabaye kwica guhemuka kubeshya byabaye byafashe intebe mu gihugu kubera iki kubera ko Kagame yafashe inzira akavuga ati iyo atanabivuga ngo yenda kanabikora abaministri bagaruka bagagara bagatekereza muri violence donc politique apana yanditse politiki ishyirwa mu bikorwa cyangwa hayere ni umuco ntabwo abanyarwanda bakizera yuko abantu iyo batumvikanye bashobora kwicarana bakaganira byakwanga bakazamo abantu inshuti bakabijyamo byakwanga bikajya mu nkiko ikinyo kibaye batekereza muri elimination ni umuco uriho ubutegetsi buriho ni uko nguko buteye ariko reka nkubwire ikintu kimwe FPR ninjiyemo yaba amadokima ya politiki yayigenga kuva kuri za 8 point programs ya mirongo migari 8 FPR yagenderagaho nkinjiramo abayobozi bakuru ba FPR nigeze nagiye menya ibintu bikiri ku bitiro ntabwo izo antivari nari nzibaziho ariko zagiye ziyubaka ukuriya ngo bagenda yubaka imbaraga so FPR niyo mpamvu mvuga nti njyewe ni personnel ndashobora kubona uko abishaka niba mvuga ko FPR itabaho mu by'ukuri hariho Kagame n'agatsiko ke kavuga kagakoresha FPR igihe kabikeneye ariko ntabwo FPR nka organization za structure inzego ziriho zibaho ntabwo zikora kuko nta hantu hamwe ushobora gusanga wenda nk'iriya biro politiki tujya tubona ku mateleviziyo bicara ngo badiskute za politiki baza muri briefing Kagame aravuga ati zica nzagira nke bagakoma mu mashyi wari wabona igihugu ujya mu nteko ishinga amategeko ukavuga imiziro abashinga amategeko bagakoma mu mashyi urwo ni urwanda rwande rwa Kagame ntabwo mbona FPR yaba FPR nka organization nzi yaba rifite ubwo bushobozi iyo bona Kagame yarahaye inzego za FPR ubushobozi ntabwo zamwemerera biriya bintu ntabwo zamwemerera ariko nk'uko nabikubwiye Kagame n'agatsiko ke gato gakoresha FPR icyo gashatse FPR kuri njyewe ntabwo ibaho mbese Nshombero igihe ugeze muri FPR wigeze uyibona wigeze uvuga uti hari ahantu nabonye nabyihagarariyeho agatsiko ka Kagame kica ubu wagiye mu 1991 intambara yose yari itararangira wabonye ahantu wowe ubwawe n'amaso yawe uboneye ibikorwa by'ubwicanyi bwa FPR Kagame yarashabyara Imana ndi muri Senegal ndabizi ufate ubwicanyi ndengakamere bwagize n'ingaruka ikomeye cyane en plus ngo ngo savuga ikindi kiye kindi FPR ba wind up inite nari ndi muhaye commande ukuntu yakoraga yari inte de protection inite irinda yo kurinda umukuru w'igihugu atrocities zigenda zivugwa ntabwo high commande mu by'ukuri ari muri operation cyane yari ifite misozo gukeza Kagame kumurinda hirya no hino so kuko hari n'abandi muri abo basirikare biragoye kuvuga uti hari ikintu runaka ariko hari ibintu by'ushobora kuba warakanenze nko ku rugamba ahantu batubwira bakina ku rugamba kenshi buriya ku rugamba kenshi ibikorwa bi ntabwo byagiye biba kuri ligne de front ibikorwa byinshi byagiye biba nyuma urugamba aravuga intambara igenda itera imbere intambara si bazaga za basirikare abaturage bapfuye muzakurikirana muzasanga benshi barapfuye bishwe na za elite zagiye zisigara inyuma za FPR ariko usibye abatutsi bagiye bishwe n'interahamwe n'abasirikare ba Habyarimana so ubona sibiza kucyombajije
donc ntago mbibona ariko twarabyumva brasi abantu runaka byagenze bityo ariko rero toujours na mateka ya cy'u Rwanda twakabaye twigira muri ibyo bintu byose nyuma byabaye byose simbona Kagame aho yakabaye muri by'ukuri agikomeza gutoteza abanyarwanda bica amaraso yamenye yakabaye ahagije ariko nyine ushobora gusanga kuraje ye imbaraga ze ibitangaza bye ngo bakoresha na za force satanique bashakisha imbaraga mu bintu by'ibyo ushobora gusanga iyo myuka ari mukoresha ariko muravuga uti ubwicanyi niboneye ngiye nari ndi Kigali ko Kagame ari shaba bya Imana nk'abari abandi bapfuye se bari ba ministre barandubaritsi ba uriya wari procureur yari bakabo bapfuye bari Kigali wambajije ibyo niboneye ibyo kuko cyo bari niboneye ibyo ntabwo nabonye ibivugwa rero iteka mbifata na kirezele none ibyo biboneye niyo mpamvu nkeka ko ibibazo byose abanyarwanda bibaza hagomba kuzabaho uburyo agomba kujya ubutegetsi butuma ibyo bisubizo byose abantu bibaza ukuri kwabyo kumenyekana so ku debata kuri za speculation nge bya bingora ibyo niboneye mu byukuri narabonyeranda bamwica sinatenya kubivuga ariko niboneye wiboneye Kagame ariko nabaje for example wiboneye Kagame yica Habyarimana oya navuze yuko ingabo kumabwiriza Kagame zashindeje Habyarimana ntabwo navuze ko Kagame yaje n'imbunde ngo arasiko ni umunyabwo baburiye Kagame ntabwo ari umushaho kugira ngo gihe hafi ya ligne de front warwanye ibyo ni muzo naramurinze ntabwo turi kuri metero 1000 ngahe ariko twakumanga niteza tuzagize ibibazo kavuga ati kabare fata abasirikare 20 ujye gufasha abana tuvuge Taiga cyangwa Arusha cyangwa intare batinya kakayitare n'abandi donc Kagame ntabwo ari wa muntu urasa kuri Kagame hari saso ntabwo hagera agira ubwoba bwinshi cyane niyo mpamvu nikanga nizo za yarende ngo zamugiye kumurasa ntibindi bitagira ukuntu bingana agakoresha imbaraga zitagira ukuntu zingana njye nkeka ko Kagame paranoia afite ubwoba afite butagira ukuntu bungana ubundi bwo butuma ahubwo agafata ibyemezo bikomeye bifite ingaruka mbi ku buzima bw'abanyarwanda kubera iki bwa bwoba bwe ni umunyabwoba uzwi yikanze Thomas Munya muri gereza yikanga icyo ajugunya aha abahishe yarabishe ni umuperezida w'umunyabwoba w'abanyarwanda nyine sinzi ukuntu bazashaka abaganga bamutera inshinge zituma ubwo bwoba bwe bubu ariko afite ingabo zikomeye zimurinda n'izimufasha nyine gushyigikira ubutegetsi nyine niyo mpamvu iyo ufata garde républicaine na Kagame n'imbaraga ifite ubu ngubu za force speciale ukareba na igisirikare kinini cyane ukuntu kibayeho urumva ko arubaka ibimurinda ntabwo yubaka ingabo ziri n'u Rwanda ni bwa bwoba nkubwira Kagame ni umunyabwoba ujye ureba mujye mureba abantu kiriya gihugu perezida wa repubulika ukunzwe watoye 90% hafi 100% ujya mu baturage iyo ngiyo mu cyaro yambaye jiranti bari afite abasirikare ibihumbi bashobora hafi abaje kumureba ubwinshi kandi bamukunze si contradictions ni umunyabwoba rwose mujye murabireba iyo avuga yikanga byinshi ayo majiranti bari yambara nta bantu bagukunda izo unite derite zimurinda ibintu abayikanga ni perezida w'umunyabwoba w'abanyarwanda nuko nyine biteye none se genda garuka kuri icyo kintu cyo kwicana birabaje kuko akenshi tukiri mu mateka yo kwica urabona hari Gatabazi buriya wari ministre hari abagiye bavuga ko yaba yarishwe nyine n'abantu barindaga Kagame pa barindaga Kagame bari mu barindaga bariya abasirikare baragiye muri CND ko ari abantu bagiye hanze bakajya bica nyine abo bategetsi kuko kwica ibyo bya Gatabazi hari icyo biziho nakubwiye ko ngiye buri ikintu cyo ntahagazeho ntabonye ndakirinda kuko cyo gifite ingaruka zacyo nabyumvishe muku ntabwo byumvishije nta n'umusirikare w'inshuti yanjye ugeze ambwira ati tuvuye kwica kanaka ntabwo navuga ngo yego sinavuga oya nakubwiye nti ibyo ça fait partie y'amateka yacu ukuri kugomba kuzagera kukagaragara so ibyandikwa n'ibivugwa biragoye kumenya mukuri ariko ikiri ukuri nuko Kagame n'agatsiko ke nabicanye nabicanye u Rwanda rwari infiltré à un certain niveau hari n'izo nterahamwe hari na Habyarimana udakontrola système yari afite perezida Habyarimana icyo nshaka kuvuga u Rwanda rwari rw'abakajagari cyane kugira ngo mbe nakubwira ngo yishwe
n'abasirikare ba Kagame ntabwo nabihagararaho ariko biravugwa niyo mpamvu nti mureke ibyo tuzi ibyo tujya tuvuga uko wakurikiranaga se uko byari bimeze urabona biravugwa ariko usirabona bishoboka urabona ari ibintu wavuga ko byashoboka ko bari abasirikare ba FPR yitwaga APR babarishe nk'agatabazi byashoboka ariko ntabwo nabishyigikira kugira ngo ntabwo igihugu ntabwo cyari ubuyobozi cyari gifite hirwa hariho perezida wa repubulika hariho inzego z'umutekano ariko byabivuye icyo kitarabe fasirima ntabwo ntabwo nabishyigikira hato atazajya n'unabimbaza kuko ntabizi njye nakuvuga nti hubwo ibyo tuzimeka tujye tubivuga ibyo tubona ubu ngubu tujye tubiganira tubidebate ariko ibyo tutazi dusoma mu binyamakuru tudafite za preuve reka twifuze tuzagira ubwo tuzagira ubwo butegetsi tuzafate leta leta dufashe kugira ngo dushyireho nako nidufata leta dushyireho leta izadufasha kugira ngo yoroshye izo mekanizme zimenye ukuri mu mateka y'abanyarwanda harimo n'ibyo bintu byose ariko umuco wo kwica rwose mu by'ukuri ni agahomamunwa ni intwaro y'abantu bari Febre Agnès ntabwo njye ndabona umuntu ukomeye ufite ubushobozi wica aho umuntu ukomeye ufite ubushobozi aragudefiya iyo muzanye ikintu ukamwita ndashaka ko dukora ibi ngibi ubona usanga atari byo ntabwo umwica aho umwereka ko atari byo FPR rero yaba ari ishyaka rikomeye koko ntabwo yakabaye yica abantu reka nsubire kwa Kagame Kagame n'agatsiko ke yabari bakomeye koko ntabwo bakwica abantu aho bavuga bati no iyi politiki upropose iki utekereza uravuga gutya ibi niko bigomba kugenda akagutsindisha iki arguma ibintu bifite ishingiro kuko bo iyo babonye batari gushobora gukoresha ibyo bashaka barakwica kwica rero ni imbara ni igikoresho cy'abantu bari badafite ubushobozi estimate de faible niyo mpamvu FPR yanga bikagera Kagame n'agatsiko ke banga bo bakagera ikintu cyitwa kuganira no kudebata kuko nta rwima bafite birababaje ko nyine narongi ngiye kugaruka nanone kwica kuko hariho ngo nabajya bakeka ko kuba nk'abantu mwakoranye na Kagame mwarahindutse poza donc mutakivuga rumwe nawe ko ari uko ngo mwaba hari abifuzaga ko yica abahutu benshi akaba atarabikoze ko hari icyo mumuziza nandije mbere arimo none se ko twamunze abo turi bapfa ya njye nkeka ko ibintu bidafite abanyarwanda akamaro abantu kajya babitindaho ikibazo cy'abanyarwanda kiri clear rwose Kagame yica abahutu yica abatutsi abantu bashaka kuvuga ko abahutu nyine aribo kabayeho abatutsi aribo kabayeho ikibazo cy'abanyarwanda n'abanyarwanda bose n'ubuyobozi bubi bafite yandika atrosi zibabaje cyane vraiment ntuzakora abatutsi zavuyemo jenoside ntuzakora abahutu ndengakamere ni ibintu bibaje cyane ariko bavuga batyo ni iki ibyo mbabwira ni nk'abantu basesengura dufite amashanse yo kudebata tukaganira nk'amwe bantu mukora itangazamakuru waba mukeneye kumenya ukuri niyo mpamvu tubabaza ibi ngibi ni ukugira ngo ntabwo mbarenganya neza rwose mbe neza sinabarenganya icyo mbashaka kubabwira ni uko hari ikintu cyitwa intoxication ikintu gishobora kurangaza abantu abahutu barababaye abahutu ubu ngubu hariho mekanizme igenda ibahuza na bagenzi b'abatutsi batari mu gihugu imbere senariyo yarenze n'ikibereho uza gutuna abahutu batwara abatutsi ni hanze ntabwo iri mu gihugu imbere iyo nibyo nkubwira nti ibyo tugerageza hanze no mu gihugu birimo ntabwo dufite inzego ziri etabli kuko ntiwanazijya kuzigize byaba nka bariya bagenzi bacu bakora politiki mu gihugu bameze nk'uko ubibona ubu ngubu ntabwo dufite abantu bo kwiyahura ariko barahari hari nabo batwara bakita ngo ni RNC hari nabo bikanga bakamwita RNC so nabwiraga ko ikintu cyose gihuza abahutu n'abatutsi gifite imbaraga kiyubaka iyo intoxication ya FPR irashoboka kuko atari ko mutonde abantu muri kumwe bana abantu bashatse kubamara ubu muri kumwe nabo mute ariko se ubungubu yose nari yakwidevelopa ubu ninde yakomeka ko Micombero n'abagenzi be bashatse gutsemba ubutungu babamare ako se niyo byanashobokaga kuki batabafashe batarahunga ngo bashyikirize inzego z'ubutabera izo ni intoxication ni ikintu nakwita kukicyuka bashyira mu banyarwanda kugira ngo ibyakaduhuje ngo twihute dukomeze dutinde kutuna umutwe ngo utwo ariko abanyarwanda bamaze kumenya ubwenge ku buryo n'abari mu gihugu imbere ye ukuri barakuzi
oya niyo bivuze nkuko barabyumva nabyo bakavuga bati si ibyo nubwo twa nubwo tutakiriyo reka nakubwira n'ikindi rero buri nge micombero kuriti cyanjye ntabwo nigeze nemera na gatoya icyo nitwa violence rero ntabwo nigeze violence itari ngombwa itari ngombwa ntabwo nigeze nyemera ibyo bisobanuye iki ikintu cy'ubwicanyi n'iki ntazagira uzabindeka nzabisobanura ariko intoki zawe zirera ndera pe kandi nta nubwo sinabyemera nta nubwo nzandegera n'ikintu icyo ari cyo cyose kirenganya kiganisha no kumera amaraso ibyo rwose ngewe ntabwo mwese micombero hariho violence iri ngombwa iriho cyane niyo ni iyi umeze gute iriho cyane ubuse nk'abanyarwanda n'urugero urugero spontane ruje nk'abanyarwanda Kagame yica buri munsi bavuze bati ntitubishaka bakajya mu mihanda si ibyo baganga n'inzego z'umutekano bakazinesha si violence si ngombwa abanyarwanda babarakanye na senario za rebellion zijustifiye nka rebellion njye nagiyemo FPR kuri ngiri justifiye yari ngombwa yari violence igihe amahoro yananiranye igihe mekanizme zisanzwe zo gukemura ibibazo zinaniranye ntabwo abaturage bavuga bati turabyanze none se muri za Tunisia byari violence biriya byo muri za Egypte byari violence se ni ingero nizo ngizo birababaje nanone ko igihugu cyacu buri gihe haba harimo gushaka kwikiza umuntu kwica birababaje cyane birababaje kuko nk'umusore watangije urugamba rwo kubohora u Rwanda mwari murimo yari ndavuga umusore ko arakiri muto Fred Rwigema nta nubwo yateye kabiri bahise bamwica wagiye muri FPR yarapfuye ariko nkurikije umwanya wari ufite wagombye kuba niko mbitekereza waragize icyo umenya ku rupfu rwe hari umugabo uherutse kubivuga mu minsi ishize ariko twabonye abantu benshi batubwira bati si ibyo ndetse hagiye hagaruka na za filime na videwo zafatiwe i Kigali kuko hari cyitwa kamesinwa ngwino ndebe yabaye noneho bajya kwereka abantu baturutse mu mihanda yose ngo ahantu Rwigema yararasiwe na haduye bambwiye ko umwanzi kwari umwanzi wamurashe nyamara ariko umugabo uherutse kuvuga witwa Barahinyura wabaye umwe mu bantu bakomeye muri FPR yatubwiye ko Fred Rwigema yishwe rugikubita akaba yarishwe na Bunyenyezi na Bayingana ariko ngo biturutse ku itegeko rya Museveni ibyo bintu bizihe icyo we ntabwo mbizi nyirwe dane ibyo wumva nyine ibyo numva ko Fred yishwe na rezo iserima Kagame tubyumva dutyo ariko njye nkuko nabikubwiye bishoboka se icyo nakubwiye ni icyo nyine nirinda kudebata ku kintu nafitiye ibimenyetso cyo ntabonye cyo nafitiye n'ibimenyetso bihagije niyo mpamvu mvuga nti ababivuze bafite uburenganzira bwabo na Manolo Mara yageze kubivugaho nabisomye mu nyenyeri n'uwo mugabo uvuga yabivuze nibo babisobanura cyane nanjye mbyumva ariko ntabwo nzi byagenze bite nacyo ndagifata nkagishyira muri bya bibazo by'abanyarwanda bafite bikeneye kugira ngo bizakorerwe iperereza bizasobanuke kuko nk'urugero nabanye muri high command n'abantu barambaye scout direct ya Fred ariko ntabwo twigeze tuganira icyo kintu kubera iki kuko n'umusore bagenzi banjye muri high command ntabwo tugeze tubiganira ku mpamvu zinyuranye wano nuko nta tansiyo igeze ibaho a l'interieur yo uyu mutumye uko byagenze kuko twakomeje kumva ko yishwe arashwe na mashinigani ingabo yarwanaga nazo za expire niyo teori yazamutse ndi mu gihugu nta yindi teori nigeze numva ariko iyo ugeze hanze uriya abantu bari hanze baza bakomeje kurusha abantu bari mu gihugu imbere wumva byinshi ariko kuri ko ibyo twumva nibyo umuntu agomba kwitondera kugira ngo tuzagire gute tuzahindira ukuri kuzamenyekane hari no kuzanagorana kuko wenda abazaba bagatanze ubuhamya ndetse zakaba zigendaho mu kuri kugaragara zizaba zaramaze nko gucyura igihe zarashaje cyane cyangwa zitakinariho so bareka duharanire icyatuma abanyarwanda babona ubutegetsi
uzohereza uko kuri twifuza ku bintu binyuranye harimo n'ibyo bya Fred ariko ntabwo nzi neza uko byagenze mu gikuri kuko n'impamvu tubigarukaho muri iki kibazo ni uko hashize igihe gito FPR izihije imyaka 30 ibayeho Perezida Kagame nk'uwo yavuze ntabwo kumvise muri Rwigema kandi ari we watangije urugamba oya ibyo none bitindeho leta ya Kagame nta wundi muntu w'igitangaza wikoze ibitangaza butari Kagame ntabwo yemera promosiyo y'undi muntu wa kabiri none se umufasha wa Fred ntari mu Rwanda abaye wate ntibikurikirana se ubwo se Fred yakabaye leta ya Kagame yakabaye baniziza n'intwari Fred mu by'ukuri badaha agaciro abo yasize c'est toute une contradiction Freddy mobilio wasigaye le reste kifaransa byagiye kubishaka baraza bashyira hano hamwe barashyingura kuki byakozwe buriya kuki bitakozwe mbere kuki kwari umuyobozi mukuru araswa kuki batafashe urambo ngo abujyane hanyuma ubwandi barabushyingure byinshi umuntu yakwibaza akareba ariko icyo ntikigutangaze kuko Freddy Kagame ntashaka ko hari indi senari izamuka yiyubaka y'umuntu ukomeye cyangwa akoze ibitangaza ku Banyarwanda ntamwumvishije Kabarebe anashyamuka anavuga ati gutsinda urugamba turabikesha mu buyobozi bw'igitangaza Kagame Paul Kagame abayobozi b'ibihugutsi n'iki abikuvuga nk'uko abivuze ijambo yakoresheje sinzi ryari ryo ariko se mu by'ukuri ni Kabarebe wavuga ibintu nk'ibyo ngibyo aho se mu by'ukuri Kagame ukuntu dosiye ya Fred ayifatamo nuko ayifashemo ari ku ntebe kubera urugamba rwabaye declanche na Fred Fred abamuzi yari umurwanyi mwiza ushobora gusanga n'uburyo mateka y'u Rwanda yagiye abanyuma ya Ronati ya 90 yaba akiriho bitakagenze gutyo so abantu rero nka Kagame bavuga ngo n'ibitangaza ariko reka mbabwire ikintu kimwe Kagame rwose ni umunyabwoba nawe ya rugamba rwarwanywe n'abana b'abanyarwanda bafite bari bafite morale yo kugira ngo bafate igihugu cyabo cyangwa babane n'abandi banyarwanda mu bundi buryo bwari bushyirwa n'abanyapolitiki nka za Cour de Pédarusha n'iki rwose Kagame njyewe nabanye nawe kuva 91 ukwezi kwa mbere kugeza ukwezi impera za 93 ntabwo Kagame muzi hari ubwamba yewe mu gitangaza ahubwo wenda baravuga uti n'abasirikare barinda Kagame bakoze ibitangaza mu ntambara barwanaga intambara bamwe n'abanyarwanda Kagame abaye ambura akaba umuyobozi mwiza yakurekoneza ko urugamba rwa FPR yatsinze ari rwa FPR uburaragenda ashaka ukuntu arwiye akapara arugumana akarugira urwe ashobora nabonye batahanamize bamugira igitangaza rwose Kagame byambita gushinyagurira abana b'abanyarwanda bagakuru ya rugamba nta n'ukuntu akabaye warabonye ariya manaso amenetse kugira ngo ufate Kigali ngo ukomeze umene amaraso kuva fatwa rya Kigali kugeza n'uba kimeneka ikako atazana mene atazana hagarara vuba uriya mbwa bakiri ku butegetsi Kagame rero ni umuntu w'umunyabwo buraho uzi kurekupera ibyiza byakozwe n'abandi akabyitira ariko rero abantu bakaba bahembe bakigira ku mateka nese n'icumbero uratubwira ko ni umunyabwo kuki bantu bamugerekaho ubwo bwicanyi rwose kandi umva ari umunyabwoba none se nakubwiye ko Kagame n'agatsiko ke noneho icyo gihe Kagame ubwe yaba ari umwere kuko ni umunyabwoba aho gatsiko wendaga muri uruhande rwesha arega yari umuyobozi mukuru w'ingabo ibikorwa by'ingabo zawe urabiryozwa mu gihe ibikorwa bibi byakozwe utabihannye Kagame reka ndangize nyese Kagame ibintu byose bamuryoza iyaba yakajya avuga ati dore ikikorwa runaka mu ndyoza dore abagikoze narabahanye dore ibi nibi abagikoze narabahanye ahubwo abakora amarorerwa nibo aha imbaraga kuko we nakwita ko ari umuplana mwiza umuntu mbese mwiza ariko entre guillemets uba plana mwiza mu bintu byiza ariko iyo ubaye n'umuplana gukora gukora igenamigambi byiza no igenamigambi mibi ni umuhanga muri byo resource ishyaka rimuha cyangwa ryamuhaye ubushobozi ishyaka ryamuhaye
ubushobozi igihugu kimuha abukoresha muri ibyo bintu byose njye nico nshaka ndi umunyabwoba ariko nkahitamo kuba natuma anyese ngo ndakunkorera iki kintu kiri ko nyine ntagikora ariko ni inyungu zacyo niyo za kuzirekipera Kagame icyo tumuryoza nta kindi niki niko ibyo bintu byose bibi iyo itandukanya nabyo ubuse nakabivuga Kagame oya ubundi uramuzi ku buryo icyo wamuvuga wavuga icyo muziho nyine kubera ko wagize igihe cyo kubana nawe abuse mu gihe wabanaga nawe yari yararunguye abana na umudamu we Jeannette nabanye na Kagame adafite umugore atabana n'umugore ko nabanye nawe mu ishyamba ariko akajya nyaruka nyine abandi barwaye barwana abandi barwaye za malariya abandi bicwa n'inzara akajya kwisurira umugore n'umuryango ngo Kagame tuvuga Isuriya mudamu we ko hari igihe abantu usanga bandika bamugerekaho nawe ubushobozi bundi ndetse baravuga ko ashobora no kumusimbura ya mudamu wa Kagame ni mubi ubu ni kuki bibona ibyo byavuzwe kera gusa ni kuki bibona ntabize niba ukurikirana amateka y'u Rwanda uriya byashobora kuba anafite ibibazo bitoroshye ariko nawe ntabwo ari umwere mu mateka y'imbaraga za Kagame n'ibintu bya Kagame noneho reka turebere nsigaje nk'ikibazo kimwe cyangwa bibiri n'ubundi bijyana mu kwica kariya wuze uvuga ryabaye mu Rwanda jenoside nicyo kibazo nyine birababaje ko u Rwanda rwacu rufite ibintu bijyanye no kwica kuruta ibijyanye no gukiza gufunga ubu muri iki gihe hari ikibazo hagati y'u Rwanda n'u Faransa byo bakabuze u Rwanda rukavuga yuko u Bufaransa bwagize uruhare rukomeye muri ariya mahano yabaye mu Rwanda muri jenoside icyo gihe wari uri Kigali wari uri mu bantu begereye ubutegetsi bukuru bwategekaga icyo gihe abafaransa bagize ubwo uruhare muri ubwicanyi bwabaye mu Rwanda ibyo uzi uko uravuga ibyo uzi wabonye ntabwo mu by'ukuri ngira ngo tujye tuba strategi mu byo dukora ibibazo by'u Rwanda twe turi exporta ngo tubijyane hanze ibibazo by'abanyarwanda biri mu banyarwanda hagati yabo abatutsi bishwe n'abanyarwanda bagenzi babo abahutu bapfuye bishwe n'abanyarwanda bagenzi babo amahano ari mu Rwanda jenoside n'ibindi byose bibi cyane sinzi ko hari ikibi cyitwa jenoside byose byakozwe n'abanyarwanda tujye tureka kubifata ngo tubyikureho nta jenoside nakoze of course hari abucanye nakoze njyewe tujye tureka kubyikuraho nk'abanyarwanda nicyo nshaka kuvuga ngo tubijyane ku bandi bantu none se ubu ngubu urashaka kumbwira yuko leta y'abanyamerika iha imyitozo ingabo za Kagame sibyo baba traininga mu mahugurwa akomeye cyane muri za stage bahabwa muri Amerika babikorwa mu rwego peacekeeping operations mu bikorwa byo kubungabunga amahoro ku isi ubu se amahano ingabo za Kagame zikora twitirira abanyamerika ku ndagira ngo tuvuge ndashaka kubwira yuko hariho cooperation mu gitera hagati mu Faransa mu Rwanda iyo ngenda ndeba analyse zikorwa na n'agatsiko ka Kagame ni nkaho iyo cooperation ihabwa ariyo ishingirwaho kugira ngo uruhare rw'Ubufaransa ruze muri jenoside niho gushingira muri example ya Amerika twemere ko amateka yacu nitwe d'abord tugomba kugira gute kugira ngo turyoze ingaruka zayo tumaze gukora iperereza tumaze kugira ubutegetsi butuma ukuri kugaragara aho kuvuga ngo jenoside yakozwe mu Rwanda ari ibiki n'ibyo tuterera abafaransa ni nko guterera abanyamerika abatreninga ingabo za Kagame atrocities kuba ingabo za Kagame nuko nabusubiza ariko ntibibuza ko abantu ku giti cyabo bashobora kuba baragize inyungu mu gucuruza amasasu imbunda mu bikorwa bya diplomasi muri za lobby gusa abanyamerika bakora Kagame lobby zivamo mu bintu byose bibi tubite ko ahubwo abantu ku giti cyabo bibakora ushobora kubikurikirana ukabibaryoza ariko gufata igihugu ngo nkeka ko abantu bagomba kuba strategi mu gusesengura icyo kibazo tukivuga ibyerekeranye n'Ubufaransa n'u Rwanda kwitana ba mwana n'aba bakozi ibi
mu minsi ishize twumvise ubucamanza bw'Ubufaransa bwifuje ko umugabo James Kabarebe barya nimbari ni ministre w'ingabo ngo yitaba urukiko mu Faransa kugira ngo asobanure bimwe na bimwe mu byo bavuga ko FPR yagize uruhare mu guhanura indege. Ministre w'ingabo ntabwo yigeze yitaba urukiko. Havuzwemo n'umutangabuhamya witwa Munyeragwe Jackson cyangwa James Munyandinda n'ubwo ari umuntu umwe. Uwo mutemwe Munyeragwe Jackson niba hari icyo mbamubiziho yaba ari umuntu credible. Ese impamvu ituma yatumye Kabarebe atitaba ni iyihe? Ko bavuga ko rwose Habyarimana atari we bamwishe, iyo ndege ntawe bahanuye, n'iki cyatumye atitaba Ubufaransa? Nge nabasaba kubera nubaha Dudouna de Repense mba mukeneye ku kibazo mwabajije. Nge numvaga ati iyi dosiye tutari debataho hamwe kuko natanze ubuhamya muri iriya dosiye indege. Ndirinda rero ko byahabwa isura itandukanye, itandukanye byatesha agaciro ubuhamya natanze kubera komandere nakora mu itangazamakuru. Ntabyo nakoze muri Mariane nuba bihagije. Munyemereye mu cyubahiro cyo mbagomba rwose mwareke dosiye twayihorera kuko ntabwo byaba byiza mu iyi dosiye iri mu butabera. Murakoze, wenda twagana ku musozo keretse niba hari ibibazo ufite. Mbere yo kugana ku musozo ndacyafite ibibazo, ntabwo ari kenshi tukubona mfete. Mugenda mpari. Ingufu FPR ifite na Perezida Paul Kagame zituruka ku gisirikare. Ko ngiye mbitekereza ku ngufu za gisirikare icyo gisirikare kirimo Minisiteri y'Ingabo. Iyo Minisiteri y'Ingabo nawe uri umwe mu bayikozemo kera igihe wari ukiri kumwe nabo. Ariko hari inkuru nyinshi nakunze kumva ko icyo gisirikare gifata ibintu byose, gishaka kuyobora ibintu byose mu gihugu, nubwo hari politike, hari parloma, hakaba hari sena, hakaba hari n'abaminisitiri. Ariko bakavuga ko iteka bavuze ko Minisiteri y'Ingabo zifata ibintu byose mu ntoki. Ku gitugu gituruka ku ngabo, njye numvise ko hari n'ubucuruzi Minisiteri igomba kuba ishinzwe cyangwa ikora. Hari icyo mwamubiziho? Ntabwo ari ubucuruzi bw'ibirayi benda hari. Bavuze ko rutane n'ikawa byenda ibyo bintu by'ibirayi byose. Ndemba kuri icyo kibazo, ishobora gukenera izindi gahunda ndende cyane zafata igihe kinini cyane. Ariko mu magambo make icyo nabivugaho ni iki? Mu byo tudenonsa nka RNC nk'abantu bagize tuzi byinshi by'ukuntu iriya leta ikora, kuba muvuga ko reka tuvuge mu bundi buryo, kuba ingabo inzego z'umutekano ari indi institution ikora inshingano z'igihugu zose, reka mvuge ngiye zose n'ubutabera ye n'ibindi byose, yego niko bimeze, niko regime dictatoriale zikora. Ahandi usanga ari ishyaka rifata ibyo bintu byose bagakoresha inzego z'igihugu zihari, ariko kwa Kagame si ishyaka, ni inzego z'umutekano, ni indi guverinoma ikorera muri guverinoma. Mu bucuruzi nibo barimo Horizon, muzakurikira ibyo Horizon, amasoko yose akomeye aho batagonganira wenda n'amasoko ya construction y'amasosiyete FPR, imihanda isanzwe muri za komine ni iki? Ni Horizon. Ikaba iri muri Minisiteri y'Ingabo. Ni ishami rikora ubucuruzi rya Minisiteri y'Ingabo. N'andi masokontara menshi cyane. Muri ubwo bw'ubutabera. Buriya bariya abantu bose mubona bakubita bagashyira imbere y'ubutabera. Amadosiye bakozwe na za Niyemari. Iperereza nyaryo, procureur yaba arimo kugira ngo arwane n'ibintu bamuhaye. Rimwe na rimwe atanabisobanuye neza, ubona atanabizi, atanabyemera. Urumva ngo procureur yahunze cyangwa basanze umurambo we muri Nyabarongo. Ubwo ni mu butabera n'ibintu byinshi twavugana. Ni ukwinisiya amategeko buriya Minisiteri y'Ingabo kaba ari ibintu gatsiko gake k'abasirikare bake. Nibo baranenga kiriya gihugu n'abaye kiriya gihugu. Abandi ni inzego zikoreshwa. Iyo rero ni debate twazakora ikomeye cyane, ariko ibyo uvuga ni ukuri, wera n'ukuri kurengeje kuko unabivuga. Yego. Numvise ko Minisiteri y'Ingabo bayivuze mu bucuruzi bw'ikawa, bayivuze mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro, none mutubwiyemo n'imihanda. Byinshi cyane. Reka ngo ikawa uzakurikiranye iriya mishinga za Maraba. Ikawa ya Faraba. Maraba. Ariya ni amakontra. Kagame agenda agasinya hanze, yaza mu banyamerika.
Starbucks mwenye mkuja Starbucks wafite mwenye kabe vyo changa nyangu nda kuimwa yunji kuriga original Starbucks ya sabi kanti terunaka za makawu za matoni ya makawu Kagame ya sinye ma kontra vijeza mjuga sanga vida shoka ali ya maproje za maraba na maproje ndi muri mina defu kwa dufite direksyo kwa production niyo ya jira gayo maproje uro naba baba yu zora nukujira ngo maproje akori nukuchuzi vikawu Kusiri kafe sio hicho yeye akora kikini bichiwa usiri kafe na gwele ni cyangwa ministeri y'ubuhinzi cyangwa ministeri y'ubuhinzi yes izi cyo usiri akoraga kuko nariga mbona muri aka yatujyamo za mafaranga menshi cyane agomba kujya mu projet z'ubuhinzi bw'ikawa sinabonaga ajya muri usiri nabonaga ajya muri production ya Minadero so aho afite amakawa wenda bajyaga ba bitya kusansibiza ni ngo ibintu bya virgalization niki wenda politike y'ubuhinzi bwa kawa ni Minadero iteguraga igashyirwa mu bikorwa ni nibyo bigo specialize biho ariko ntacyo byakoraga gishije kongana production muzaba zumuga bitwa rutamu ya director wanje iyi mishinga yose kandi rutamu yakoraga iyo mishinga ya production ari na veterinaire nka za kagame donc uko dufaranga twabagayo twajyaga mu bintu nyuranye cyane donc tugufata kandi ibyo bicuzwa none se intambara za Kongo na musosite pe yagiye kurwa abasikare bararwanaga zia zahabu diama bika chuozgo, dongo ni bishaka na risi komeje ane, dongo FPL business zaidi serikali zifuatu kumuzi tayi, nuko ziseriva, hara masosi FPL, akuli bino, micheo ziseriva, akubio ziseriva ni guzime, ni zuri amugabo, ufiti difuji tozur. Kagame. Okay, na hani na ufiti yuko zako bichi ba jetsu hani ba jela jetsu kuvivaza. Ariko hari ahantu nawe numvishe wivugurusha. Yeah. Uravuga uti nge nanga violence, nanga violence. Kandi watubwira uti Kagame n'umwicanyi nta limite afite. Ni gute uwo muntu tuzamurwanya nta mbabazi afite natwe ntidushaka violence. Kandi nkamwe n'ishyaka arenise biragaragara ko binabavugwaho muri Uganda ngo ni gutegura intambara muri muri Kongo ngo muri turi nabonye kureti break ni turi twageze ubu mwahageze ubwo mwebwe muzakomeza abashinde byo muda eske barababeshyira eske murabishaka cyangwa muranabiteganya icyo kintu mwakivuga iki umuntu muhanganye nta mbabazi nta nimube namwe kandi nta violence mushaka ntabwo ni contradiction najye mvuga buri principe ikagira ni wase yayo najya ngo byumvikane neza twavuze ko rene si urugamba duharanira ari impinduka zitamena amaraso ndanakubwira nti ariko abanyarwanda babihisemo ukundi wabahagarika se iyo ni exception kuri principe nakubwiye iyo ni ya mbere reka nkwereke yuko n'abadiktateri bamena amaraso wenda bashobora kuba ari n'abagome cyane ariko nta bushobora mu bugome bagiye bavangwaho na violence itangana n'iyi none se za praising mwagiye mubona muri za Egypte na za Tunisia na zahinduye ubutegetsi none se ubuyobozi bw'abagabo uriho bwaga bufite imbaraga za gisirikare zikomeye cyane ariko wenda izo nzego z'ubutegetsi z'aho ngaho zari zifite akantu k'ubwoba ko gutinya guhutaza cyane abaturage ariko abaturage barahagurutse ntabwo ntaho bahagaritse urumva naho ibyo bavuga ko rero nise nabigusobanuriye ndaza kubohereza posting zo mbona banyoherereza aho igihe gikora virima y'amafaranga yo kwishyura virunga post igasohora inkuru iyo nkuru ikazi ivuga yemeze nibyo ushaka basi ibintu byo batinda aho yarusobanura no nabonye correct breakman ni correct breakman aje ngo yarabo bivuga specialist ku Rwanda ku Rwanda na karere k'ibiyaga bigo byose ko mubizi ntabwo nabitinda ibyo rwose timu tinde kubyongera mbabwira usobanuye ibyo correct breakman ntabwo nabitinda uburenganzira bwo kwandika kandi niyo bandi bafite ibyo inyungu strategique baserva ariko nk'icyo cyo nakongera ku kibazo yarabajije yaravuga ati Kagame wavuze ko ari umwicanyi ko ariyo niyo mvugo ye ni ukwicanyi ariko nabyo kandi ni umunyabwoba none ati se uwo muntu umeze gutyo yahangana nande ninde watuma ahinduka hari uburyo buzwi ku isi udashobora kudiskitaho imbaraga z'abaturage zahagurutse ntawe uzihagarika wabicuga ukarasa ukamera amaraso ugakora ibyo ushaka zahagurutse ntabwo wazihagarika kandi abaturage b'u Rwanda bashiritse ubwoba bagashirika ubwoba bakajya mu mihanda Kagame atiyahuye yakurinde agahunga kubera bwa bwoba nakubwiye
Kagame abona abaturage bageze kuri rompo ya hariya ku Kimihurura bagenda berekeza urugwiro cyangwa baturutse kuri rompo ya mu mugi bajya mu Kiyovu cyangwa abaturage bafunze umuhanda wa Remera ngo ntave ku muhazi aze ku mu mugi Kigali bagutse bahagaze Kagame nta ari ku muhazi ntabwo yagaruka I Remera ntabwo yakunjira muri Kigali yahamagaze helikopteri sinzi ahantu yahagurukira n'umunyabona mubabwiye ntabwo amenya waciye byamunanira byose Kagame ziyahura ntabwo Kagame azemera ko abanyarwanda ahemukiye bamuryoze ibyo yabakoreye nagira ngo dusoze kuko amasaha nyine arimo kugenda none se mu mpinduka kuko mwebwe muri ishyaka muri ishyirahamwe rya politiki muri kumwe n'abandi impinduka muzakoresha icyo muzakoresha n'iki kugira ngo iyo mpinduka ibeho u Rwanda rwe gutakaza ubunyarwanda ibyo twavuze twagiye tuvuga byose bihagarare habeho u Rwanda wenda mwebwe mwifuza ashobora kuba abandi babona ari u Rwanda rubabereye muzakora mute ariko sindabona ahantu na hamwe ishyaka riharaniye impinduka ridiskute strategi zaryo mu itangazamakuru reka nkubwira ko ibishoboka nko gusansibiriza abanyarwanda kugira ngo bumve ikibazo ko atari amoko ko ari ubuyobozi bubi icyo nkeka ko tukigeze ahantu kure n'abanyarwanda kugira ngo bamenye basesengure ibibazo bafite aho ntabwo tugeze ahantu ngera kumva kwashimishije iyo ni intambwe ya mbere muri revolution turimo ikindi cya kabiri ni uguhamagarira abanyarwanda kwishyira hamwe kugira ngo impinduka dutekereza tuyisangire na benshi kugira ngo tube tugaragare ko koko ari abantu ari amashyirahamwe kuko ya politiki nko kubivuga cyangwa amashyaka politiki ashyize hamwe kugira ngo ibyiza twifuriza abanyarwanda tubibagezeho kugaragara nka alternative ni ibintu byubaka ntabwo uvuga uti bizarangira ejo cyangwa ni ibintu bihoraho gukangurira amahanga ibibazo by'u Rwanda ni ukusesengura nabo kumva kuba twabikemura ibyo birakubaka nkeka ko byagiye ni ibintu byose mubona bica intege Kagame nkeka ko bimwe n'ibikorwa by'ishyaka ryanjye n'ibikorwa abanyarwanda bandi nabo bari muri opposition za société civile itangazamakuru n'ibikorwa biri concerté binyuranye cyane njye nshimira ko abantu bageraho definishe cyane izo ni twarafinduka tukadufukarize nyine kuri iyo nzira twihaye kandi njyewe ibintu ndimo ndabyemera nemera ko bishoboka kandi Kagame ko azavaho rwose kigira cyiza ndagira ngo turangize we micombero wabaye mu nzego zitoroshye zo mu Rwanda ako si mitangaza ubona waramariye iki abanyarwanda reka ntangirire d'abord ngana FPR naganye koze nemeraga niwemeraga ko aba batutsi bagomba gutaha mu gihugu ko abanyarwanda bari hanze impunzi abanyarwanda bari hanze bavuzwe gutaha mu mahoro bataha natanze umusanzu wanjye aho ntangiye kubona yuko umusanzu wanjye natanze utangiye kuyoba nitandukanyije n'abawuyobyaga nishimira yuko icya mbere natanze umusanzu wanjye ariko nkanishimira yuko ntabaye complice mu bibi banenga Kagame n'agatsiko ke icyo ni kimwe ikindi cya kabiri kinshimisha ni uko ushobora kuba ntanga umusanzu nkunda kandi nemera kandi nkeka ko wafasha abanyarwanda ushobora kuba ufite abo ubabaza abo ushimisha niko bigenda buriya ntabwo iteka ikoze ikintu ari ugishimisha niwo kibabaza ariko ikinshimisha ni uko ibyo nkora byinshi nemera yuko bifite kuba n'abatanabigaragaza babyishimira nabirizima muri make yego ni nk'ibiki nyine kuba turi kumwe tuganira kubyamara byagira abanyarwanda akamaro ni umusanzu ntanga n'umushimishije none se ubu twasohoza tubwira iki abanyarwanda kuko hari nk'umuntu sinzi icyo narabisomye ahantu ngo igihugu cyawe iyo cyamazwe n'amacakubiri nta kindi wagihanaguza uretse amaraso yawe si ibyo dukora se ibyo dukora tuzi ingaruka zabyo Kagame araduhiga hari ahantu ajya yibeshya Kagame niyo namenya ko yohereje abantu bari ku muryango we wajya aho ntuye bashaka kwica micombero ngo icyamutabara ni uko yaceceka akagana bariya bicanye Kagame azi ko icyo kintu ntagikora icyo azakora ni iki icyo yakora gishoboka nagerageza
n'ushaka kunyica siko byageza kenshi cyane ariko bishobora kuzamuhira bishobora kuzamunanira ariko se bizahagarika iyo muntu ratwatangiye y'impinduka anyese iyi mpinduka twifuza irakomeye ifite imbaraga zikomeye cyane imbaraga zikomeye n'izi n'abanyarwanda baganye inkundura y'impinduka Kagame yakwica micomero yakwica wowe yakwica undi ntiburi muri iyo nkundura sinzi yagira undi gica abashinari kayumba bande bagenza bacu muri za FDL nande akica niyo yakwica ubuyobozi bwo muri PSN ku bwose inkundura yahagurutse ishaka shanjuma imaze kwatsa amatara menshi ayo matara ntabwo azazimya Kagame icyo ni ikintu kiri tellement important ako kina bwe abanyarwanda niki icyambere cyo daboro ndakompatisa n'abafite akababo tagirwa kangara mwifatanije nabo kuva mateka mabiya kugeza na none harabo ntazi bahutajwe kugeza muri bari bagenzi bacu badarije kujya muri kwifuza impinduka bajyane n'abandi nifatanije nabo aba babanjirije bangabire bamushahidi n'abandi bamubanjije muri yo wa mugane ndiana woe marezima nko mukozi ko tukotaza hota bazabaye yahuye cyangwa yahunze so nifatanije nabo cyo kintu cyambere kindi cyakabiri abanyarwanda two gutaka two kurangara ikibazo kitwugarije ntabwo ari abahutu ntabwo ari abatutsi ikibazo kitwugarije ni ubuyobozi bubi buri jere n'agatsiko gato ka Kagame na bagenzi be ikibazo dufite mu Rwanda ni imiyoborere mibi mureke buri muntu wese icyo ashoboye tufokariza aho ngaho akantu gato umuntu wese ashoboye katuma u Rwanda rugira imyorere myiza mu minsi iri imbere iri gihe urambara ariko buri muntu wese atanga umusanzuro twafashe iya mbere nk'abanyapolitike kandi tuzakomeza kuba urumuri ruyobora iyo processus ibyo Kagame abeshya ngo abana abateroriste mu bikini ntabwo uzabimubuza kuko nawe ararwana intambara ye ariko aziwe aname conscience ko opposition afite ifite imbaraga niyo mpamvu abatacishije mu gihugu imbere ararwana n'abandi kubica hanze kutwica ntacyo ntabwo baduteye namba arashaka gucikisha abari hanze nibyo akora i Bugande bitamuhiriye ejo bundi n'ibindi agerageza byose ndakubwira yuko abanyarwanda bihangane impinduka bifuza bazayigeraho ubundi ariko nk'uko bagenzi banjye banakomeje kubivuga u Rwanda n'urwaho gasiko gato ariko rurinzwe n'abasirikare abasirikare wenda ushobora kufitemo nabo mwabanye wenda hari ugize icyo babwira bashobora kumva ibyo babwira bifite akamaro ku buryo wenda mwazafatanya kugera kuri iyo mpinduka icyo nabifuriza ni uko amateka twigire ku mateka bitandukanye n'ingoma mpotozi uburyo babikora nibo bari kuri tari n'abazi ukuntu babikora hari benshi numva banze kujya mu bikorwa bigayitse cyangwa ibikorwa atari bimena amaraso ibikora ibindi bibi bitari byiza bigayitse aho bajya batuma kubikora bakabyanga mu zingiro za Robert Higiro n'abandi benshi cyane buriya ikintu kibi iyo udashaka kugikora hari uburyo bwinshi cyane wagihunga so ndagira ngo icyo nabasaba nta kindi ni ukwitandukanya n'ikibi aho kiva kikagera igiseriva uriya mugabo ukomeza guhekura abanyarwanda icyombero Perezida Kagame aherutse kuvuga i Kigali sinibuka ni ku wuhe munsi aherutse kuvuga ko hari abantu batagumanye na FPR cyangwa se batashatse gukurikira umurongo w'ubutegetsi buriho bakaba baragiye guterura ibikarito guterura ibikarito ntabwo nterura ibikarito ariko reka tubanze tunumve neza icya mbere cyo n'imvugo itakabaye ivugwa n'umuyobozi w'igihugu nka Kagame kuko icya mbere cyo mu gihugu imbere bitesha agaciro aratesha agaciro k'abantu bakora imirimo nakwita isanzwe kuko kuri we umurimo mwiza ni ukuba Directeur General ariko buriya mu bihugu byateye imbere biteye imbere kubera imirimo nk'iyo ngiyo ishaka wenda n'ingufu kuko niyo kontesi ya kubivugamo ntabwo mbabaza gusa ko byavuzwe na Perezida wa Repubulika wakabaye ahakuraje imirimo nk'iyo ngiyo mu gihe ituma abantu babaho bakishyura imisoro bakabaho neza ariko ntabwo Kagame akaba yabivuga ibyo turabizi mu mateka ye Kagame bavuga ko akiri muto yacuruje amagi
yavunje amafaranga kugira ngo ashobore kubaho nika ko amafaranga amacyabaga muri amajyacuruzaga yamufashaga kugira ngo yenda yibonere ikintu atabonaga byabisuzuguritse se ahubwo disuzuguritse nuko wenda nayo majyacuruzaga ntabwo yishyuraga imisoro ikomoka ku nyungu y'abanye muri ayo majyi kimwe niyo nayo amafaranga acuruzaga abo bantu bari hanze y'igihugu avuga ngo baterure ibikarito nge mvuga ko akaza kari ko kose umuntu akora hanze uri hanze y'igihugu dufate nk'aho iburayi igihe agakora kakamuhesha umushahara kagatuma yitunga agatunga nabe agakemura ibibazo by'amafagitire muziko iyo dutuzura amafagitire cyane akishyura imisoro uwo muntu agomba kuba fiyeri guterura ayo makarito ariko ikindi kibabaje ni iki Kagame igihugu cye gitunzwe bije y'igihugu cye itunzwe na hejuru ya 45% by'imfashisha gituruka hanze micombera akazi nkora abandi bakora akazi kameze nk'ako guterura ibikarito bishyura imisoro twishyura imisoro iyo misoro twishyura niyivamo imfashanyo igendika ikafasha ya 45% ye adashobora gukuvura yakaba ari rekonesa kuri abo bantu rero ariko ruka Kagame nyine nuko ateye ngo bazi ko buriya ngo moya ni arrogance twaze tuvuga yenda guverinoma maye niki ariko buriya nukubura ubumuntu no kutagira amakuru perezida wa Repubulika iriya mvugo nkiriya ntabukwiriye kuko nabivuze atesha agaciro imirimo yo hasi ni nayo mpamvu ibihugu byacu bidatera imbere kuko abantu bumva ko gukora akazi keza kuba minisitiri diregiteri jenerali kwicara mu biro ubona nta n'umusaruro ubyara muri ibyo biro bakibagirwa yuko ibyo biro haraza kuza ikawa banywamo igihe cya pose igihe cy'ikiruhuko iyo kawa ni resulta cyangwa ni produit fini y'ibintu binyuranye harimo n'abantu bayiteruye urumva aho iyo mirimo ntabwo u Rwanda ruriha agaciro ntabwo mu Rwanda rufite za kaminuza zitagira ukuntu zingana amashuri atagira ukuntu angana ntabwo bemvestisa mu mirimo ikora imirimo ibyo nakwita imirimo y'imyuga ibihugu byatembere rero twatembere kubera yuko ibihugu byatembere ngabyo bicumbikiye n'iryo banga byirusha Kagame hariho abavuzi batese ko yavuze abaterura ibikarito ntavuge bariya barwana nk'iyo yazindutse hari intambara abamuherekeje bigeze gukorera mu Buholandi Amsterdam hari abarwanye igihe yazaga hariya mu Bubiligi ahitwa Ture Taxi ese kuki abo batabavuga wenda hari bo babona bo nta bikarito baterura nta bikarito baterura kuko abenshi kuri bo ahubwo abaterura ibikarito angana nibo batunze ikintu cyitwa aide sociale zihabwa abantu badakora uzakurikirane neza abantu bajya muri biriya bintu bya bagita ngo Rwanda Day harya abantu bajya muri za Rwanda Day uzandebere umwana w'umunyarwanda uba mu mahanga ukora muri Union Europeenne ukora muri leta abantu bakora akazi gasobanutse abenshi muri bo nubaha abantu bajya gushaka inzoga yo kunywa n'ibyo barya kuko byabagoye abenshi muri bo kubibona ni abantu badakora ahubwo abo bantu abo ngabo nkeka ko mu mitima nama yabo ntabwo bishimiye imvugo ya Kagame kuko ibikarito biterwa n'abo bantu mu mahanga nibyo bibatunga ariko nibyo bikarito biterwa mu mahanga bitunga na Kagame na leta ye ntuzatangare aho abantu bafite imishinga iterura amakarito cyangwa ufitanye isano nayo bafite amikoro bakora bishimye kurusha abaminisitiri ba Kagame babatazi ko nijoro bazabona umushahara kubera yuko imfashanyo zikomoka n'ibya bikarito abantu baterura ubundi azatinze kuza abo bantu barishimye abantu bari fier de ça abo bantu baterura amakarito cyangwa se nawe abandi bose birazwi ko abanyarwanda bari hanze amafaranga bakorera bohereza ko bene babo bari mu gihugu kugira ngo bashobore kwivuza bashobore kwiga n'ibindi bintu bitandukanye hari inkuru mwarumvise cyangwa se amakuru mwarumvise abari mu gihugu imbere baba baravuze ibyerekeranye no guterura amakarito niba hari icyo mwarumvise kuko bazi neza yuko ntabwo bene babo bose bafite akazi ko mu biro bose n'abakoresha amaboko hari icyo mwarumvise ku byerekeranye nyine no gupfobya umurimo wo guterura amakarito cyangwa umurimo w'amaboko ubaye nk'uko nabikubwiye twatangiye tubivuga ntabwo mu gihugu abantu bavuga cyane
ariko abuvuganya nabo ibyo tuvuga kenshi tubakura icyambere cyo ntibishimira ziramvugo z'umuyobozi mukuru wa Kagame ariko ntakundi babigenza nyine ngo hirya ikibazo zirakirigata ntakuntu babigenza icyo ni kimwe uvuga nti rero iyo mvugo turayinenga twe nabo barayinenga ariko ntabwo bayinenga ku mutima ngo tuvuge mu itangazamakuru kuko ntabwo bafite kadiri bayivugiramo ikindi cya kabiri ubwo se ibyo bikarito abantu batabiteruye cyangwa badakoze imirimo imeze nko guterura ibikarito utwo tuntu wabonaga tubafasha kugira ngo abana babo bajye mu mashuri byagenda bite igisubizo kiri claire ntabwo umuntu wo mu gihugu imbere utunzwe turetse n'abohereza udufaranga direct mu miryango yabo ariko n'ibigenda indirectement izo mfashanyo bahabwa n'amahanga ziva mu misoro tuba twishyuye ntabwo abantu bashima iriya mvugo rwose mu gihugu imbere ariko icyo navuze iryo pfumo rifitwe na Kagame kuko azi yuko yakoze ibintu bigayitse kuri we ariko ntabwo byanagayika kuri we kuko ayo magi yacuruje yaramugoraga we nakabyuka bitinze numvishije ngo nawe mu miryango we babayeho nabi bamwe bicwa ngo ni no kurya nabi urumva we ari ibyo byamuhezeho na numvishije avuga ngo abantu ngo bamutere amagi ageze hanze azi ko magi ari ikintu gitangaza kuko aricyo cyamutunze ariko mu bihugu by'i Burayi amagi rwose ni igisanzwe ku buryo sinzi nta makuru azuriya muyobozi wa kiriya gihugu murakoze cyane murakoze.